Dic nobis Maria. Mu nsengero, mu mazu y'abantu, mu biro by'abayobozi ndetse no mu mihanda imwe n'imwe hamanitswe ifoto y'uno mugabo, ndetse abenshi tumwita Yesu. Aho tubonye ifoto ye turayubaha, ku buryo n'umuntu utayubashye tumubona nk'ugushije ishyano. Ese umugabo tubona wagaragaye muri filime ya Yesu yitwa Yesu niwe Yesu koko? Bahaye ikaze, jye tugiye kubana, nitwa Thierry Areniyigena, iyi ni NHT10 TV. Amazina ye yose yitwa Brian Deacon. Yabonye izuba tariki ya 13 z'ukwezi kwa kabiri, umwaka w'1949. Avukira mu mujyi wa Oxford mu gihugu cy'Ubwongereza. Brian Deacon yize mu ishuri rya Oxford Youth Theatre, ni naho yigiye ibijyanye no gukina amafilime, kandi mbere y'uko anakina filime ya Yesu yitwa Yesu, yari asanzwe n'ubundi akina amafilime. Yatangiye ibyo gukina amafilime mu mwaka w'1971 kugeza na n'ubu aracyari umukinnyi wa za filime. Brian Deacon yashakanye n'abagore babiri. Umugore we wa mbere yitwa Laura Lenska, bakaba baramaranye imyaka 10. Babanye kuva mu 1977 kugeza mu 1987. Ndetse uyu mugore babyaranye umwana w'umukobwa umwe bamwita Laura Deacon. Umugore we wa kabiri yitwa Natalie Bro, we babanye guhera mu mwaka w'1998 ndetse kugeza n'ubu baracyari kumwe. Mu mwaka w'1979 Brian Deacon yagaragaye muri filime yanditswe ndetse ikanakorwa n'abavugabutumwa b'Abongereza, ndetse ayigaragaramo yitwa Yesu. Iyi filime ya Yesu Brian Deacon yakinnye agaragara nk'umuyahudi w'i Galileya, aza kubatizwa na Yohani, ahita atangira umurimo wo kubwiriza ubutumwa bwiza. Muri iyo filime Brian Deacon yakinnye yitwa umwana w'Imana nk'uko byari byaranditswe, gusa ibyo ntibyigeze binyura abategetsi b'icyo gihe. Iyi filime ya Yesu nubwo yakinwe na Brian Deacon, yayobowe na Peter Sky ndetse na John Cleese, ikaba ishingiye mu ivanjiri ya Luka. Iyi filime kandi yahize izindi filime ku kuba yarasobanuwe mu ndimi nyinshi n'ikinyarwanda kirimo. Ngira ngo abenshi turanayizi. Mu myaka 44 ishize, nibura abantu barenga biliyoni 3, ibihugu birenga 233 babashije kureba filime ya Yesu. Muri bo abarenga miliyoni 117 bafashe umwanzuro wo gukurikira Yesu nk'umukiza. Brian Deacon yari umwe muri benshi bashakaga gukina iyi filime ya Yesu, gusa 45 gusa nibo babashije kugera kuri finale. Ariko n'ubundi Brian Deacon aza gutoranwa nk'umukinnyi wahize abandi bose. Gusa hari abandi bagera ku 5,000 babashije gukina muri iyi filime, kuko Brian Deacon atari kuyikina wenyine. Hagaragayemo abandi bantu nka Petero, Maria, Zakayo, Simoni, Yuda ndetse n'abandi. Muri iyi filime kandi hagiye hafatwa amashusho y'imijyi itandukanye yo muri Israeli nka Yerusalemu, Tiberiya na Tel Aviv. Gusa Brian Deacon igihe yari mu kiganiro n'abanyamakuru mu 2015 yabajijwe ingaruka nziza cyangwa mbi yaba yarakuye ku kuba yarakinnye filime ya Yesu, maze arabasubiza ati, ingaruka byangizeho nuko abantu bamfashe nka Yesu koko. N'indi filime rero ndi umuntu mubi cyangwa ndi mu rukundo byagaragara nabi. Gusa Brian Deacon gakimara kumenya ko ari ugomba gukina mu mwanya wa Yesu, yasomaga Bibiliya buri munsi, cyane cyane muri Luka kuko ariho filime yari ishingiye. Brian Deacon kandi yabajijwe niba nyuma yo gukina iriya filime niba hari abantu bahuye maze bakamwita Yesu. Nawe aramusubiza ati, yego rwose, ngo hari igihe nabaga ndi nko gutembera nkajya kubona umuntu arampamagaye akambwira ati, mbabarira ngwino nkiriza umwana dore ameze nabi. Nanjye nkamubwira ati, oya rwose iriya ni filime nakinaga. Brian Deacon kandi yavuze ko kuzura Lazaro
no gukiza impumyi ari byo bintu byamugoye kurusha ibindi, kuko bisaba amarangamutima menshi kugira ngo uzareba filime abyizere. Kandi yanavuze ko kwikorera umusaraba no kubambwa ari byo bintu byamworoheye cyane. Ku bijyanye n'imyemerere ye, Brian Deacon yavukiye mu idini rya Katolike, nyuma akaza kurivamo akajya mu barokore. Ariko naho ntiyaje kuhaguma kuko yabonaga abantu benshi batongana bapfa kwizera, maze we akizera nta dini na rimwe ashingiyeho. Brian Deacon yigeze gusabwa gukina filime z'urukozasoni agaragara mu ishusho ya Yesu nyuma yo gukina filime ya Yesu, ariko aza kubyanga kubwo kwanga gusebya izina rya Yesu no kwitesha agaciro. Gusa benshi bamaze kwishyiramo ko Brian Deacon ari we Yesu Kristo, ndetse ubushakashatsi bwagaragaje ko hari na benshi bamurota biyumvisha ko ari Yesu. Ngushimiye cyane ko wakurikiye iki kiganiro kandi nkushishikariza gukora subscribe, like ndetse ukanatwandikira muri komenti kugira ngo ibindi biganiro ntibikajye bigucika. Jye na Thierry Areniyigena, iyi ni NHT10 TV. Ciao ciao.